babe? Oui. How are you? I'm fine, Sebi. Amazing. Hey, babe, why are you here? I'm very curious. I'm going to go to the hospital. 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 Uravugisha ukuri? Ni ukuri. Ko nzi ko njyamura muri kesi nyinshi wambabariye? Oya ariko seribiriya birashira iyo bageze hano birashira. Wambabariye koko ukarekara na ziriya kamanayo zakubeshya ubushize. Ziriya kamanayo zambeshya ubushize. Nase ubwo ngarutse imbere uje kunyereka ikeke cyemeza yuko bambeshya. Rwose nyine okay nari ikibazo nakoze sibyo urakize. Ndayanga rwose nyinshi ishemake umbabarire kandi dusubiranye. Yambwe byose n'ukuri. Business wazifite. Business ndazifite aka kanya ziri no mu mazina yawe. Nge nakubwiye se ko nshaka kuyobora abakina urusimbi, nshaka kuyobora abanywara umugi, bakubwiye ko nkeneye kuyobora iki. Oxy baby, wambabariye kuko nje ntabwo nkuru umugi, ntabwo nkina urusimbi. Ibyo ziri akamana ibyo zakubwiye byose ni ibinyoma. Ahubwo rwose mfasha unyumve umbabarire dusubiranye. Naye byo gutandukana rwose nge ndumva rwose bitavuma. Ariko ibyo bintu nge naye babwiye. Ibyo bintu muba mugomba kubikemurira muri komite z'abunzi kutugari ntago bigomba kuza ku murenge. Abantu batumva. Mwebwe ngo bimeze bite? Niyo mfite ikibazo ningirwa mugabo. Kibazo ki? Uyu mugabo yaragiye acukurira inzu. Ubigeze iwanje neza. Ureba no munsi igitanda aho ndara. Mudugu nge rwose nako muyobozi. Bose mudugudu aje ne wabitusobanura neza kuko yarari hanyuma se abandi nabugaraga mutumva ibyo bibazo twavuze ko bizajya bikemurwa na komite z'abunzi zo mu midugudu ntago mugomba kubizana hanga ku murenge yego none se gitifu ikibazo gihari mudugudu arya ruswa ni kimwe no mugabo mudugudu arya ruswa ni umwana mwiza icyahongo mwicahonga icyara sha hasi niko se mudugu yego muyobozi aba ngaba se aba rero na abantu banesheje umuto mu mudugudu wawe. Aba se busa mu mudugudu wawe. Aba nabo nuko nguko. Ari ku mudugudu wawe ufite iki kibazo? Nukuri. Ko se byashira bite n'ukuntu njya mbabona bameze mu nzira. Giriganya mpura nabo. Ne ibyo nyine nibyo bigira. Ni nk'ibyifi yigira mu mazi. Akigeze mu mavuta iratuza. Ariko se reka byumvikana nabyemere. Wowe ubundi bwo ufite ubwoba. Nabo ufite umbabarire. Nawe uri wabugira reka. Ntusibwi iki? Dore ikintu cya mbere kiriho. Ndabizi ndagukunda. Ndabizi. Ariko papa wawe ukuntu umunsi. Ntabwo wamutinya. Namutinya? Yego. Yari yagukubita se sheri. Uretse no kunkubita bwe. Mura nawe kenshi reka. Ntuse yagukubita? Duhura mu mafuti y'abana be. Oya mbwira nimba yari yagukubita. Ariko sibyo niko kugera ntabwo ubizi. Nyine ndabizi ko ntabwo yari yagukubita. Umutinyira ubusa rero. Ukubabarira nyine ko bagukiriko. Gusa wibuke ko uri kuri restaurant. Nubu nabwo sinzi ko ndi busobanure. Murasha, papa we rwose turagira tumwigisha kandi nawe ndabizi araza kuza kubyumva neza. Sinzi. Arabyumva rwose. Akwakira. Aranyakira rwose n'ubundi ubushize yadusanze turi kumwe nta kintu yabitinze. Turagira tumuvugishe uburyo cyari bari mu makosa nawe kandi arabyumva. Rero gitifu w'umurenge ngenda gusobanura. Mere hariya hirya. Uyu mugabo wicaye yitwa Lucius, uyu nguyu yitwa Steven. Aba bagabo uyu yansanze iwanjye aje kumundegera ngo yamusenye inzu, ngo yayicukuye ngo fondasiyo. Uvuga amagambo menshi, kutagikemuye. Impamvu ntagikemuye ni iki ngiki? Njye nagiye kugikemura, barankubise. Barankubita noneho biba ngombwa ko nita nabaza. Amagambo make, baragukubise. Barankubise. Turamukiza none, arimo arakubise. Nari nkikomeza. Ni ukuvuga ngo aba barankubise kugeza ubwo aba ngaba aribwo baje kunyiza. Aba se ni abanyerondo. Aba ntabwo ari abanyerondo ariko si ugira ngo ni mu bangiri bamaze kunyiza bahise banyiza arakubera gutabara se zari ziri he ni ukuvuga ngo ni bande bakora irondo mu mudugudu wacu rero ubundi mutekano wanyu kwanza ari he mutekano wanyu
Nakumbwira ngo ngwarebe abantu ngo bibisambo kandi ngo bibisambo ngo barwana ubundi muri abayobozi mu maziki mbeguze uriya musaza arakaze sha tuza nta tuza ariko nyakubahwa rwose muhamagara muhamagara ndamushaka angana kanze muhamagare gatoya ntabwo uvuga ngo baragukubise uri umuyobozi umuceceke ariko umuceceke turabi arya ruswa reka muyobo arya ruswa kuratangiye nawe amatelefoni yawe y'akazi nge ibyo bintu ntagomba mbishaka shege ihangane gatoya ubanze nitabonye hallo hallo tekan yes mudugudu uri he kuri ngubu tufite ibibazo mu mudugudu none se kandi none habaye iki kandi muri aka kanya umudugudu wacu nawo kwanyobeye uzi ibintu byabaye magambo make uzi ko abahungu banyi ibyo na telefone ngo bakwibye iki umva ngwino hahandi tujya dukora akanama k'umudugudu gitifu umukuru yaje w'umurenge hari utuntu nari nazindukiyemo ariko ndaje mu kanya igihe kiri kugenda igihe kiri kugenda banguka igihe kiri kugenda yampaye bebe uzi ibintu bibaye noneho ntibikize ariko rero reka nkubwire basaza bawe rwose umudugudu wacu barawuyogoje ibi bintu ubyumva ute koko ngo ngwiki ubu ngubu tuvugana umutekano amaje umuyobozi w'umudugudu amaje kumwe kwa mibyo telefone kumana hajya ku Nakunza ukoreye. Ahubwo ok emeri na keve mana. Uye nese shiri uye wigenda nese ugiye. None uragiye ngo tubigenze gute? Uye shiri none se ugiye. Ere gumenye yuko mukuri yose ringe bayabaza. Uye shiri nje nese ubu turaganiriye. Ako shiri nange ijye umpumwa. None reka nkwereke. Sibyo? Urabizi ndagukora. Uye none se. Kabanze nje kukazi akazi kacu urabizi ukuntu kagoye. Uye shiri none se ibyo by'akazi hari umuntu utakirirwamo. Akazi n'abasirikare. Akazi buri munsi. Ye. Abango bimeze bite? Nibyo nakubwiraga nyine. Aba bahungu baranyijije ngira ngo nimo. Niko se sha? Ko muriba? Na gitifu twitwaje mu mudugudu wacu dusanzwe dufitemo ibibazo by'ubuyobozi bubi ni wingu yarimo. Abantu nkatwe babaturage basanzwe urubyiruko tugera naho dukiza abavandimwe ngabo nibo babikubwiye. Niko se ko mbona ukiri muture bahano. Niko sha? Wakoze itore? Ntabwo ndarikora ariko nyine murabyibuze ibisa naryo. Rasoni. Oya oya sheri. Reka ngende reka ngende. Oya sheri na hano. Reka wibuke karakazi. Oya sheri. Ariko uziko basaza bashobora no gufungwa. Ngo ngo iki? Bashobora no gufungwa. Nese ubwo sheri wambwira gute ko basaza banjye bakunzwe. Uha. Ibi ni ibiki mbona aha ngaha? Eh? Ibi ni ibiki ndiye aha ngaha? Nese ni iki papa? Ibi ni ibi. Wowe nda nagukubita noneho. Wowe usiga warigize nabi. Nese nakoze iki? Urakora iki wanjye aha ngaha? Ni sheri wanjye. Sheri wawe? Bona bagiye bafunga abasaza bawe ngo nishari wawe. None se sheri niba hasi cishwa aha ngaho ugiye. Genda genda wabuze ibindi bintu ko genda. Naragukubita cha rwose mutuhane n'ukuri. Cha hano genda mutuhane n'ukuri. Wowe wowe byawe n'abahungu banjye. Ako uzi ko mono bantu uzi ko mono bantu bafunze abasaza bawe. Nese ntabwo ba nese n'uyu nguyu nese ni ubwira ngo bajye kwiba papa. Kandi bona nagukubita. Rwose mutuhane n'ukuri. Wowe I'm going to go to the house. Reka nje nkubwire. Iki?
urongera kumwita turabipfa ngo turabipfa turabipfa nge nawe genda bakujyane tuko niba utugeze mu nzira n'ubwo kutwara umutekano ni nge muntu wa mbere mu mateka wifatiye umuyobozi urumva ari mu mafuti akaba giye no kumwihanira okay ndekurankwereke abahungu banje nako bajanye ku murenge ubugene kuko ni nkubaganye noneho nange ngujanje ku murenge rero ndanagukubita sister haje mu murako cyane nibyo bikamambire nako wakiwe ni nge muntu ndagukubita ariko nibaza umuntu nkawe w'umuyobozi kwirirwa uturamye mu mudugudu ariko ntacyo mba ntacyo ufata abantu babana ngo bigishe indangagaciro na kirazira z'umuco nyarwanda mukirirwa muvuga ngo muri abayobozi nge ndabeguza hamagara icyo gicucu kizanga usenya kuba kuko n'ice gihe cy'abantu ntako tutagize rwose abo bahungu ndabigisha none se yabimenya terirwa rya ruswa z'abaturage ayo magambo muyavuze arashira ayo magambo umudugudu wanyu ufite ibibazo muyobozi umudugudu wanjye wumve ko abantu bose bicanga nta numwe ugendera kuri gahunda za leta noneho ushyizemo aba bantu oya dore noneho ndamwifatiye dore mu mwana aherekera basa abahungu banjye kuko barahanga tuza umudugudu banze ndekure cacika none nacyo numvugana nawe na mudugudu dore gitifarane gitifu uyu nguye umufashe yaje gusambanya umukobwa wanjye nako hafi yo kumusambanya neza ariko uruvuga umukunzo nyenge nza kumusambanya nta nisoni umukunzo wawe ntago yankubona mu nama y'umutekano mba mpari ariko rero reka mubwire bwana muyobozi w'umurenge dore ukuntu ibintu cacika wowe nta itonde sumurebe ukuntu dushingana ihembe magambo makeye niko CD ushinzwe umutekano akaba ari uhindukira ukajya kwangiza umutekano mu ngo z'abaturage ntabwo nangije umutekano ushinzwe umutekano w'umukobwa wanjye wawe muyobozi wabanje urambugiramo wowe ndagufunga ntabwo uva nikose ni wowe papa waba bana njyewe papa wabana bana rwose bagira discipline cyane wowe surayigira rwose muyobozi biruta ibiba mpereza agakarita k'umuganda ukora umuganda turi yitanga nabo batunaniye rwose yitanga akarita y'umuganda amagambo make amagambo make umuntu nyine w'imfura mu mudugudu se ni cyangombwa nyine karete umuganda ukoraho umuganda urumva nari ntabaye ntago nakagenda nyica hasi cyo hasi none se ndavuze ngo hasi cyo hasi namwe mucere hasi kwanza eh bicare hasi none ba nicaye oya gitifu bavuze gitifu bavuze reka tumere cyari hasi uribuka gitifu bavuze ubu amagambo make cyara wowe tumene umuceri none wose ibintu bigize none wowe muruzi umwanya ma muntesheje umurenge wose ukeneye service ariko abantu b'umudugudu umwe wigize kagarara mukaza hangaha mukanisha umwanya ungana gutyo ariko bwana gitifu rwo udashaka kutwumva nakubwiye ngo tetwa tetwa rwose tetwa nk'uko abivuze ujye utetwa aho ngaho umva mudugudu ko wacyana wewe nzu biriya bintu ukorera urumva akwise mu cyeceke twumva umuyobozi wabaye nkatwe urumva ibintu ro kuntu ibintu bimeze mudugudu wanyu wose tugomba guhamagara inama y'inteko rusange y'abaturage b'umudugudu bose twiga ibibazo byanyu turebe niba ari ibyanyu cyangwa ari iby'abayobozi nibyo bisambo mushyire mu kekaho neza none nuko rwose tubye n'umuntu